Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, turabasuje muri iki gitondo. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha, tubifurije amahoro y'Imana abane namwe, kandi ni ukuri Imana yo mu ijuru ikomeze ibiteho, yite ku buzima bwanyu, yite ku miryango yanyu, Data wo mu ijuru akomeze abagirire neza. Tumaze iminsi twinginga Imana, dusenga Imana. Icyo nkusaba mwene data wowe udukurikirana kuri Dufite Imana TV, ni ukuri uri inshuti zanjye, muri inshuti zanjye, ndabakunda kandi ni ukuri mbashimiye uburyo mudukurikirana, mudushyigikira. Imana yo mu ijuru ikomeze ibiteho kandi bagire neza, kandi ni ukuri tuba dukeneye ibitekerezo byanyu, tuba dukeneye ubujyanama bwanyu. Imana ikomeze ibagirire neza. Mbasabiye umugisha muri iki gitondo, kandi ni ukuri iki cyumweru turiho dusoza, usuzanye, ugisoze ubona Imana, ugisoze ubona umugisha w'Imana, ugisoze ubona ubwiza bw'Imana, amavuta y'Imana abe ku buzima bwawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Yesaya ibice 7 ku murongo wa 7, aravuga ngo ariko Uwiteka Imana iravuze ngo imigambi yabo ntizahama kandi ntizasohora. Mba nkubwire, Imana ivuganye nawe muri iki gitondo ko imigambi yabo itazahama. Ibyo bagukoreye byose ntabwo bizahama, bakurwanya ntabwo bizahama, bakugambanira ntabwo bizahama, kandi ntabwo bizasohora. Imana ivuganye nawe muri iki gitondo, irakubwiye ngo komera umutima, ongera wizere Imana, kuko ibyo bakoze byose ntabwo bizahama, bizarangira, bizaba ubusa. Imana ishimwe. Bakugambaniye mu kazi ariko ntabwo bizahama, barakurwanyije uranabibona ariko ntabwo bizahama. Kandi umva nkubwire mwene data, ntabwo bizasohora mama, ntabwo bizasohora papa. Umva nkubwire, Imana iri mu buzima bwawe, Imana iri kumwe nawe, ahubwo icyo usabwa komeza uyizere, komeza uyihanga amaso. Imana ishimwe, kuko imigambi yabo ntabwo izahama, nta nubwo izasohora ku buzima bwawe. Haleluya. Imana ishimwe ko itubwiye ngo iyi migambi yabo ntizahama. Imana ishimwe. Baturwanirira ahantu hatagaragara, bakatuvugiraho tutareba, ariko Imana yo mu ijuru, dushima Imana ko ijya ibasha kureba, ikabitubwiye ngo imigambi yabo ntabwo izahama, kandi ngo ntabwo izasohora mama, ntabwo izasohora mukobwa,